Mwese abagize amahirwe yo gukurikirana ibyigisho byacu, tubifurije imigisha iva ku Mana kugira ngo ikomeze ibane namwe. Turabasaba gukanda ahanditse subscribe mu ibara ritukura kugira ngo ibyigisho byacu bizahite bibagezwaho. Nanone tukaba tubasaba kubisangiza abandi, ndetse mukaba mushobora kutugezaho igitekerezo, ikibazo, inyunganizi kuri nimero mubona muri ekara cyangwa muri screen zanyu, cyangwa se mutwandikira ahanditse comment aha hasi. Imana ikomeze ibane namwe, kandi imigisha y'Imana ndetse n'umwuka wera w'Imana akomeze yiganze mu mitima yanyu. Twajyanye hari ibyo twumva twakwihana ariko ibintu tugenze gute. None ibyo byose urwo rubanza nirugera umuntu yihane ngo mbese bizagenda. Iyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibyo umuntu yaba arimo byose, ibyo yaba ari gukora byose, ariko hari ibyaha azatihaniye, ntakazajya ngo umutekano. Ntakajya ngo afite igihe. Muri uko kwihana rero ijambo ry'Imana ryo ritubwira ngo ngaho ikadusome igitabo kimwe kiri hano. Hari amagambo wenda turubuze kwifashisha hano mu kwizera, wenda reka mbabwire gatoya mu kwizera. Hari ijambo nari nsize gatoya muri gitabo baravuze ngo umuntu ufite kwizera nyakuri ntiyiheba ageze mu bikomeye. Ibi ni impamvu kumva aho si mumvuze wiki ninde wari wagira mu bikomeye? Hari umuntu utaragira mu bikomeye? None baravuze rero kugira ngo umenye ko ufite kwizera bikomeye, umva hano uramenya ko ugufite cyangwa uramenya ko utagufite. Baravuze ngo umuntu ufite kwizera nyakuri ntabwo ajya yiheba ageze mu bikomeye. Umwana yarwaye, mu rugo byagenze nabi, ku kazi barakwirukanye, wenda waburaye, nta kigenda, nta n'udufaranga ufite, uravuga ngo iyo ufite kwizera uravuga ngo nubwo bitameze neza ejo bizamera neza, Imana izabikira. Ufite kwizera nayo utagufite, baravuze ngo iyo utagufite umwanya wawe utakaza mu kuganya no kubwira batazagira icyo bagukemurira ikibazo. Ati papa wamenye ugatangira guhamagara. Iyo mpamvu bavuze ngo iyo umuntu afite kwizera, mbese turajya kujyana, iyo umuntu afite kugenza gute ibibazo bye bya mbere bazayibwira Imana. Abantu bakaza bavuga kangahe abantu baravuze ngo umuntu ufite kwizera nyakuri ntiyageze mu bikomeye, ntirarira iyo hari byiza agezeho. Iyo hari byiza agenze gute ntabwo yirarira, ahubwo baravuga ngo Imana ishimwe ibyo nkora byose bikoreshwa na Kristo mpimiki nk'ubuhawe. Icyanyuma aravuze ngo ntiyiyoberanya iyo hari byiza bimunaniye, ntacika intege iyo yatsinzwe. Ntacika intege yagenze gute yiratsinzwe. Uyu muntu ufite kwizera rero twe tukagingo ko kwihana. Ahangaha reka ngire icyo mbabwira kuri aka kagingo ko kwihana. Hari amagambo ndubuze gusoma yavuye mu gitabo cyitwa Kugana Yesu. Baravuze ngo iyo umuntu agiye kwihana mu by'ukuri ni ibintu biba bikomeye. Bavuze ko kwihana ni impano itangwa n'Imana. Kwihana ni impano itangwa n'iki? Baravuze ngo kwihana ngo ni ubuntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana gusa, ngo buza mu mutima ngo bukagukwira ko ibyo urimo atari byiza cyangwa ibyo yakoze atari byiza. Mwabyumvise? Kwihana ni impano iva hehe? Ku Mana, kandi y'ubuntu bw'Imana ibanza yagutungira kw'ibyo urimo cyangwa wakoze atari byiza, maze ikagutera kumva wafata umwanzuro wo kwihana. Impamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa uwabara ibicumuro bye, ibyaha bye bikangiza gutera. Noneho mu migani ho mu gice cya mbere ku murongo niba ari uwa 23 baravuze ngo uwatura ibicumuro bye, uhisha ibicumuro bye umutari gusubiza, uhisha ntazagenza gutera, ariko byatura yarangiza akabirwa azagenza gutera. Baravuze ngo iyo umuntu yageze aho ngaho afite amahoro hamwe n'Imana. Uhisha ibicumuro bye akabihisha, basanze ushobora kubihisha ariko wabihisha abantu bangahe? Baravuze mu gitabo kimwe cyitwa Abashakanye Gutandukana, baravuze ngo ibyaha byawe wahisha umugore wawe, wahisha umwana wawe, ukabisha papa wawe, ukabisha mama wawe, ukabisha inshuti zawe, ngo ariko Imana iri kureba hiherereye ikavuga ati Enoki mwana wanjye kuri ibyo ukora zindi muntu wari ijisho ngo kandi ibyo ngibyo tuguhisha
tudashaka kwerekana none ahangaha mu gihe cy'urubanza ngo bizaba nka panorama, bizanyura mu hano mujye mureba ngo byarishimye biteye umuriro, aho ufata ibyo ngibyo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana tubwiye ngo hahirwa uwabari mu bicumuro, rero ubitwikira azabona iki? Ishyano. Ariko byatura kabiri kazagize azabona. Icyo nicyo cyonyine gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera, mu kwerekana ko abantu bari mu nzira y'ukuri, mu kwerekana ko abantu bari mu nzira y'Imana, ikibaranga mu kwihana. No kugenza gute? None kwihana rero baratubwiye ngo rimwe ibintu bigera muri tune ngiye kutuvuga mu kwihana. Icya mbere baravuze ngo kwihana ni ukubabazwa n'ibyaha. Abivuga ni kwihura. Icya mbere kwihana ni ukubabazwa n'iki? Ngaho noneho buriya kugira ngo turebe ntihagire udusomera muri Luka 24 turasoma turi kwihuta umurongo wa 47. Mwumve ukuntu umuntu ajya yihana. Muri aka gingo bwo kwihana umuntu ngo nta muntu n'umwe washobora kwihana atarababazwa n'ibyaha. Mwahageze muri Luka 24 umurongo wa 47 nta urahagera. Luka ngaha binyuma nibo nshaka ko basoma Luka 24 umurongo wa 47 ngaha kwihuta. Naho hageze Luka 24 umurongo wa 47. Ndabona abantu batari kwitabira gusoma Bibiliya kandi bazizanye, reka mpisomere. Baravuze 24 umurongo wa 27. Baravuze bati yego maze arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga biri kumwe namwe. Oya kayasome Luka 24:47 baravuga ngo kandi ko kwihana no kubabazwa ibyaha bikwiye kubizwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Yakoze cyane. Aha impamvu tuyahereye hagati muzasoma Yesu ngo asezeranira abigishwa be azamuka mu ijuru. Ni byinshi yakomeje kubabwira ati, maze arababwira ati aya niyo magambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri byose mu mategeko ya Mose n'ubyahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. 45 maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe. 46 ati uko byanditswe ngo Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka umunsi wa gatatu. 47 kandi ko kwihana hari no kugenza gute? Kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwirwa amahanga yose mu izina rya Yesu uhereye hehe? Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo byanga byakunda ahangaho ubutumwa bwiza utsindishwa n'umuntu bwo kwizera, baravuze ngo nta wabigiramo uruhare atagizemo kwihana. Atabagiye mugenza gute? Atabagiye kwihana. Rero ikindi kwatura ikiba kubabazwa n'ibyaha muzabisoma muri Matayo, kandi muri Matayo 3 umurongo wa 1 n'uwa 2. Matayo 3 umurongo wa 1 n'uwa 2 kwihuta. Baravuze ngo Matayo ngaho umurongo wa 1 n'uwa 2. Icyo gihe Yohana Umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'Yudaya ati mwihari mugenza gute? Kuko ubwami bw'ijuru buri hafi. Kandi niwe wavuzwe mu buhanuzi Yesaya ngo ibyo by'urangura mu butayu ati nimutunganye inzira z'Uwiteka mugorore inzira ze. Ariko akunda yingenzereye ikariya yavuze ngo Yohana igihe yari mu butayu nawe yaranguye ijwi rikomera avuga ngo mwihane. Rero ntabwo tujya muri byinshi. Kuno kwihana, kuno kubabazwa n'ibyaha, Dawidi yaravuze mu ijambo rikomeye cyane, aravuga ngo nzagira agahinda k'ibyaha byanjye kandi sinzayishima ibicumuro byanjye. Rero reka mu by'ukuri dusaba imbaraga y'Imana kugira ngo idushoboze, kuko muri uku kwihana hari ibigera muri uku kwihana ingingo zigera muri enye. Harimo kubabazwa n'ibyaha. Kubabazwa n'iki? Ijambo ry'Imana avuga ngo umuntu agomba kubabazwa n'ibyaha akavuga ati nacumuye ku Mana, kandi twarasomye ngo iyo umuntu ababaje acumuye kuri mugenzi we ntabwo ababaje mugenzi we gusa, ahubwo ababaje n'uwamupfiriye, ababaje n'uwagize ati. Icyo ni icyambere. Tugomba kubabazwa n'ibyaha. Baravuze ngo umuntu nababazwa n'ibyaha nibwo azagira agahinda kubyihana, ariko baravuze ngo benshi ntabwo bajya bakunda kubabazwa n'ibyaha, bajya bakunda kubabazwa n'ingaruka z'ibyaha. Turajyanye benshi ntabwo bakunda kubabazwa n'iki, ahubwo bakunda kubabazwa n'iki? N'ingaruka z'ibyaha. Rero uwo nguwo ni ikibazo. ngo kwihana kuje mu by'ukuri, kwihana kuje kubabazwa n'ingaruka z'ibyaha ngo ntabwo Imana izikwemera. Hari igihe umuntu ajya kwihana ngo nuko turakubabariye ngo Imana ikubabariye, ariko ahuye n'ingaruka z'iki?
ariko imana iri kurebayo ngo ntabwo kuko ni nk'amatekerano ahubwo baravuze ngo iyo umuntu yihannye ari uko ku giti cye yababajwe n'ibyaha imana iramwaka. None kubabazwa n'ibyaha ni kwiza. Ingingo ya kabiri ya gatatu baravuze ngo iyo umuntu amaze kubabazwa n'ibyaha arabyatura cyangwa kwatura. Agenza gute? Aratura. Iyo kwatura rero niho mu by'ukuri benshi aravuga ati tujyane mukanguke. Ngo benshi bajya bagira agahinda k'ibyaha. Ese twajyanye abenshi bakababazwa n'ibyaha ariko ntibaki batinya kubyaha, ntibaki bajya bakunda kubyaha. Satuvujyana abenshi bajya bagira agahinda k'iki ibyaha bakababazwa nabyo ariko bakagize ipfunwe tugenze guteza kwabo. Nta ijambo ry'Imana yavuze ngo watura ibicumuro bye azageza gute? Kwatura ni byo kubivuga mu izina ry'abakozi. Mu by'ukuri kwatura baravuze mu kugana Yesu. Mwumve neza sikirere mu gusakuza. Baravuze mu kugana Yesu ngo kwatura nyakuri Imana yemera ni ukuvuga icyaha mu izina ryacyo. Twajyanye wikwiba inka ngo wihane inkoko. Ngo nyine ngo murabona uharuka umusatani nyine ngo umuntu wagira utuntu akora ubi. Ahubwo baravuze ngo kugira ngo Imana yemere kwa kwihana kuvuge mwi niba wakubise umuntu uti mu by'ukuri murabizi ko nakubise umuntu habi mugenze muto. Uranyine umuntu arabina ngo nyine ngo murabizi muratonganye n'umuntu ngo abantu bose barako nagaragaje kamera kandi wakubise undi. Ahubwo baravuze kwatura Imana yemera no kuvuga icyaha muki. Ibitari ibyo benshi intambwe yo kwatura bayigezeho ngo bajya bumva yabagabanya icyizere kuri bagenzi babo. Aho baravuze ngo kwatura ninde wambwira impamvu yo kwatura? Ashaka no materanira mbwira impamvu igira Imana yagizeho ngo twatura. Turukwiga gutsindishwa n'umuntu kugenza gute? Ariko no gutsindishwa n'umuntu kuko kwizera no kwatura kurimo. Ninde wabwira impamvu Imana yagizeho kwatura? Ngaho tubwira impamvu Imana ari ibintu bibiri by'ingenzi Imana yageneye abantu batura. Hari ibyo impamvu yabishize ngo batubwira icyambere twumva. Icyo ni kimwe yego nubwira ngo tuzi ibyaha tuzajye mu ijuru. Ikindi kugira ngo bene so bakwizera. Bakoze cyane. Icyambere ni ukugira ngo bene so wahemukiye, bene so bumvishe ibyawe, bene so bumvise iyo wageze bongere kukwizera. Bongere kugenza gute? Niyo mpamvu kugira ngo bakugirire mbese icyizere. Niyo mpamvu Petero amaze gucumura Yesu yamuhagaritse imbere y'amateraniro aramubaza ngo Petero urankunda? Yamubaje kangahe? Kubera yamwihakanye kangahe? None ikindi cya kabiri angerera post icyo ni icyambere. Icya kabiri kugira ngo ugire amahoro mu mutima bitewe nuko nicyo cyonyine baravuze ngo icya kabiri ngo iyo umaze kwatura amahoro abonetse mu mutima. Kuko baravuze ngo wishe ibicumuro kazagenza gute? Ariko byatura kagenza gute? Baravuze ngo iyo watuye uravuga uti abantu kabagira bati birabareba ngo ubanye nagenze gute? Ntarurangije. None iyo utatuye uravuga ati Imana naravuze ariko anakato ntibyakemutse. Rero baravuze ngo iyo watuye umutima wawe uhaye amahoro kuko nta rundi mpamvu usigaranye. Ariko umuntu abagenzi bawe bakwibajijeho ku byo wakoze nuko byagenze nabo bahari umutekano bakakwizera. Mbese kwatura ni byiza ntabwo ari byiza. Niyo mpamvu rero bavuze hari mu kwatura uwishe ibicumuro bye ntazagenza gute? Ariko byatura kabiri kazagenza gute? Rero ahangaha ntabwo turuhatinde nanone turajya ku kandi kagingo bita noneho icyo bavuze kwatura harimo utuntu twinshi. Ari uko abarokore bagiye babesha abantu. Baravuze ngo wacumuye wenyine ari mu ibanga ari kuko gucumura wacumura mu ntekerezo uri wenyine ntawe uri kukureba ukagambirira ukifuza. Baravuze ngo ibyo uzabyihanira mu mutima n'Imana yawe wenyine. Twajyanye ibyo ngo nta gusaba kubibwira n'umwe. Icyo ni icyambere. Ibyaha byakorewe mugenzi wawe ninjye na Enoki twagiranye ikibazo. Ubwo ikibazo ni ugikemura ni hehe? Ni hagati yanjye nande na Enoki. Ariko baravuze ngo nanone ngo hari benshi bagira n'ibyaha hagati yabo ngo ni ifuti rikomeye cyane. Kanyasubiremo ngo ni ifuti rikomeye cyane kuko umuntu yakoreye icyaha mu rwiherero akagira n'umugaragaro.
mwayumvise ni ifuti rigenze rite gukorera icyaha hehe mu rwiho ukakihanira hehe ingaruka nizihe ingaruka ni imwe gusa ugiye kuroga batari babizi baravuze ngo ayo ngo madini menshi ngo niko yagiye kuroga abantu wazi ko ari kubakiza ahubwo yaragiye kugenza gute abantu bari kubandiriza rero baravuze icyo ni kimwe ubwo ni wowe mu mutima wawe ubwo ni na mugenzi wawe wacumuyeho noneho n'ikindi cya kabiri ni ibyakorewe hehe ku mugaragaro iyo twari turi kuvuga ni ku mugaragaro ibyaha byose byavuzwe ku mugaragaro no kuri social media ni twajyanye n'ibyakorewe kuri social media ahangaha ama Facebook ama WhatsApp ibyo ni ku mugaragaro baravuze rero ngo ibyo byakorewe ku mugaragaro bizaturirwe hehe gusa hari icyo bavuze reka twumvikane hari icyo bavuze mu gitabo cy'ibihamya baravuze gusa ngo hari ibyaha bishobora ku mugaragaro ngo hari igihe ibyaha bishobora gukorerwa ku mugaragaro ngo ariko bikaba ngombwa ko ryaturirwa agatsinda gatoya kabizerwa twajyanye wari igihe icyaha cyakorerwa hehe ngo ariko bikaba ngombwa ko ibyo byaha nubwo byakorewe ku mugaragaro bitewe n'ubwandu bwabyo n'uburemere n'ingaruka zabyo ngo bikaba ngombwa ko bashobora gufata agatsinda gato kabizera bizera bakaba aribo bayibwirwa kandi bikarangira icyo ni ijambo ry'Imana ritubwira ese muri kubyumva noneho icyo ni ikindi cyakorewe ku mugaragaro tugafatirwa ku mugaragaro ikindi nanone gikomeye turi kwihuta baravuze mu ikindi ubwo twasomye twarebye gutsindishirizwa twarebye kwizera twarebye kwihana tugeze ku kagingo iyo wacumuye ku Mana cyangwa kuri mugenzi wawe iyo wacumuye mu ruhame noneho ku kane baravuze ngo nanone ikindi dusabwa mu kwihana nyakuri Imana yemereye ngo ni ukugarura ibyo abantu bangije aho ngo hajya hakomeye kugarura ibyo umuntu yangije cyangwa yatwara tuvuga ngo ibyaha ni byinshi kwiba birimo usabwa kubyihana bikarangiriraho kumutanso bikarangiriraho ubwo bisaba kugarura umva noneho ku bana b'Imana ku bantu bo bibye muri leta barabwira ati garura ariko ku bana b'Imana ntabwo ari garura gusa ahubwo baravuze ngo nukongeraho n'inyungu niyo warabigenje areka ni ubutumwa bwiza turisi ikigira turi yari icyo kitubwira ngo gutsindishirizwa n'ubwo bwogenza kuko icyo tuba dushaka ni ukubona amahoro y'Imana asesu baravuze ngo kugira ngo n'ubwo gutsindishirizwa ngo niba umuntu yaribye niba umuntu yarambuye niba hari ibya mugenzi we yatwaye kugira ngo Imana izamwandike mu gitabo cy'umugingo nuko yihana ukagenza ate iyo amaze kwihana arazi ibyo yibye akatura yamara kwatura akagenza ate akabigarura yamara kubigarura baravuze mu gitabo kimwe ngo icyo gihe ntigihagije ahubwo baravuga ngo ni 5,000 nuko yari yaratwaye Jacques kandi maze umwaka ese twajyanye none ibyo 5,000 by'amadolari bimaze umwaka biba byarungutse ntiba byarungutse ngo Enoka agomba kuzana n'inyungu yacyo kugira ngo Imana imwakire hari akabazo cyagira ngo boye rabubaza nta kibazo nyine hano hari uwabyiba akagenda akabirya akabirangiza ariko hari n'uwabyiba akajya kubikoresha bikabyara inyungu akaba ari kudukuriramo okay ntacyo turakakuramo ariko icyo turiho ni ukugira mu by'ukuri mwumve mbese iby'Imana biroroshye birakomeye ntabwo ari imikino ntabwo ari upfa kugenda nk'ugiye mu isoko mu by'ukuri hari gusa ku kibazo Patrick avuze ngo hari benshi mu kumva ngo hari benshi bajya bagira kuri iyo ngingo ikazabuza ubugingo buhoraho icya mbere iby'ibyo bibye biye byungutse cyane okay iby'ibyo bibye bayegeze gute hari abantu tuzi intambara ikiragira mu Rwanda n'ahandi bagiye bafata imari z'abandi baraziye zarungutse ntizungutse aho tangiye etaje y'abantu tangiye imodoka y'abantu tangiye usambu y'abantu urasigara he birakomeye biroroshye baravuze ngo kano kagingo karakomeye ngo ushobora gutangira etape za mbere zire etape za mbere ukihana ni byiza mugenzi wawe nta kibazo Imana yoke mu ruhame nta kibazo iyo bigeze mu kugarura no gukwibya abandi ngo benshi bajya bahatsikira wenda murambabarira kuko ako kantu gasome ko Patrick abajije
noneho reka mu gitabo mfite hano reka nkabasomere noneho ndayababwira ayo magambo ntanga n'ibisubizo ni byiza arakoze ariko reka mbere muri kino gitabo ndayababwira ni igitabo cyitwa kubana n'Imana buri munsi baranditse ngo igihe twahemukira abandi binyuriye mu buriganya bwo mu bikorwa bizana inyungu. Ese muramurikiye? Igihe twahemukiye abandi binyuriye mu bikorwa bizana inyungu, tukaba twaragiye mu duhenda mu bucuruzi cyangwa tukagira uwo twiba. Icya mbere ni uguhenda mu bucuruzi. Icya kabiri kugira uwo tugenza dute twiba, cyangwa tukagira uwo twiba nubwo amategeko asanzwe yaba atabiduhanira, tugomba kwatura kandi tukabiriha uko dushoboye kose. Tugomba kwatura. Cya kabiri tukabira uko tugenza dute. Ni iby'ukuri ko tugomba kugarura ibyo twatwaye, ni iby'ukuri ko tutagomba kugarura ibyo twatwaye gusa, ahubwo dukwiriye kubizanana n'ibyo byari kuba byarungutse iyo biza gukoreshwa neza mu gihe twari tubyigumaniye. Ntabwo ari ukubigarura gusa. Nagimuka paji ya 500 ni design of works mu mbabare bivuga mu gihe byose mu Gifaransa paji ya 555 ngo ni ikigo cya Nikodemu. None baravuze ngo ntabwo ari ukubizana gusa, ngo ahubwo twakagombye kubizana n'inyungu yabyo iyo biba byarakoreshejwe neza hepfo. Ariko ubwo ni muri Ezekiyeli baravuze ngo ariko umunyabyaha nahindukira akava mu byaha byose yakoze agakomeza amategeko yanjye yose kandi agakora ibitunganye bihwanye n'amategeko, nuko azabaho ntabwo azapfa. Hepfo nyamara igisubizo cya Patrick, nyamara hari ikibabaje arigenje gite ni ugushaka kugarura ibyo wibye utakibigira no gutungishwa n'ibyo wibye ku buryo kubisubiza wasigara uruhanya. Nyamara hari ikigenje gite, hari bibaje ibintu bibiri. Icya mbere ni ukwihana ariko utagifite uburenganzira bwo gukora ibyo ngenzi ziteye wibye. Ikindi cya kabiri ni uko nanone wabitanga ugasigara uri umutindi nyakuri. Hepfo baravuze ngo ugasigara uri umuhanya. Ikindi gitera inkeke ni ukwaturira imbere y'umuntu utenda kubabarira. Kwaturira imbere y'umuntu utenda kugenza gute. Rero umva hano ni ibibazo bibiri. Hano ho mu by'ukuri hari aho tugera ukavuga ngo urubanza ruzaca Imana, hari aho tubona igisubizo. Icya mbere cyo baravuze ngo ni ibibazo bingahe bibiri. Icya mbere ni abantu bakenera kwatura no kugarura iby'abandi ariko barabiriye baragenje bate. Bo Patrick ntawe nabwira ngo birava mu ijuru ntibabisengera bikaza gusa ni handi mu gisubizo ni uguhereza mu kagingo tugiye gusorezaho karatubwira ngo dusabwa no kwihanganira ingaruka z'icyaha ngo tugiye gukurikiza. Rero hano mu kindi cya kabiri kibabaje ni ukuba waribye warirundanyijeho imitungo waratwaye iby'abandi ariko ukabona kubigarura hari icyuho biri mugenza bite, hari ugusigira bavuga ati none se niyo nzu nari ndimo niyo ndi kwigisha abana niko bimeze, none se ni natura mu mutima wanjye nkabisubiza ndasigaranye. Ubu rero mu mutima wawe nawe cyangwa ry'Imana ikatubwira ngo aho gukora icyaha wawe aho kubeshya wawe. Rero niyo bisubizo gusa iyo tugeze aho ngaho mu gusakuza iyo bigezaho twirinda kugira umutima twategeka icyo udashaka, ahubwo umutima wose twasanzagira uzajye mu ijuru ni uko uzaba ufite kwitegeka ku giti cyawe. Urumva ari aho ngaho. Noneho ukagira ngo turi kwihutira kuko n'amasaha yagiye. Noneho ni akagingo katubwira ngo
kwakira cyangwa se kumenya kwakira ingaruka z'ibyaha. Ese turacyari kumwe kugeza ku kahe kagingo? Mu gutsindishirizwa no kwizera dufite, mbese twajyanye, urasabwa no mu byo usabwa kwakira no mu byo nsabwa kwakira, turasabwa kwakira ingaruka z'ibyaha. Ziraryoha, zirasharira. None Dawidi arazihanganiye ntazihanganiye? Reka mbasomere gapaje hano, abakurambere n'abahanuzi paje ya 100 mu Gifaransa. Ceux qui peuvent pouvoir voler leur capacité en derrière des exemples de David peuvent apprendre par le récit sacré que le chemin du mal est dur et que l'homme a récolte déjà en cette vie, même s'il répand les mêmes conséquences. Abashaka kureba ingaruka z'icyaha no gusharira kw'icyaha ni icyitegererezo cya Dawidi. Ni icyitegererezo ngo kwihana nuko bari kwa Dawidi. Ngaho mukurikirane neza. Abashaka kureba ingaruka z'iki niba rero icyitegererezo cya Dawidi, nubwo kwihana twaba tumaze kwihana muri ubu buzima ntabwo tuzabura gusarura ingaruka zishariye kandi zibabaje. Samurahumvise? Nubwo abantu bagenza bate, hari igihe ushobora kwihana ariko hari n'ibyaha tuzihana ngo ariko nyuma yaho nubwo twabyihanye tugasarura ingaruka zishariye cyane zigenze zibabaje. Mbese turi kujyana ariko turi kwiga igihe cyigishwa gutsindishirizwa n'umuntu ubwo bwese gute. Akagingo tugezeho ni akahe? Kwihanganira ingaruka z'iki. Baravuze ngo abatazi ubusharire n'ububabare bw'icyaha ngo bare ku cyitegererezo cyane, ngo kwihana kwe dushobora kwihana nonaha ariko kabone n'ubwo umuntu yakwihana ntabwo azabura gusarura muri ubu buzima bwa none ingaruka zishaririye zishobora kuba iza none cyangwa z'igihe cy'iteka ryose. Par l'histoire de David, Dieu voulait nous enseigner que ceux qui ont reçu le ruit, le plus grand faveur, ne doivent pas être croire à la vie de chute de grave. Icyitegererezo cya Dawidi kiratubwiye ngo ab'Imana yahaye umucyo witekereza ko badashobora kugwa mu manga akomeye cyane. Ab'Imana yahaye umuntu w'umugorozi wakira ijambo ry'Imana ngo bitekereza ko badashobora kugwa mu manga ikomeye cyane. Négliger la vigilance et la prière. Igihe twirengagije no gusukuza amaso no gusenga, iyo manga abandi bagize mu natwe twayigeramo. Hanyuma nyuma yo kuyigiramo tugasarura ingaruka z'iki. Baravuze ngo ishobora kuba iza none cyangwa zitekanye n'iki. Et pour grâce à elle, des milliers de croyants ont appris à certifier eux-mêmes à éviter les pièges de Satan. Kubwo gutekereza ingaruka za Dawidi cyane, abana b'Imana babaye maso, abenshi muri bo bazajya birinda imitego yabageza nkaho ngaho. Abana b'Imana kuko gusoma kino gitekerezo cya Dawidi bajyaje baba maso birinde imitego yabagezaho yatuma bagira ingaruka zishaje zitekanira n'iki. Mu kandi gatabo wenda bavuze kumenya kwihanganira ingaruka muri kumve hano baravuze ngo il est vrai que cette tête se rendre compte de leur tristesse condition et se repentir. Ni by'ukuri ko hari umuntu ajyabazwa n'ibyaha bye n'ibyo yanyuzemo amaze akihana. Twajyanye hari igihe umuntu ajya atekereza ibyo yanyuzemo, ibyo yagiyemo, aho yanyuze, aho yababaje, maze agafata umugambi wo kwihana. Dieu pardonne. Ni by'ukuri koko hari Imana ishobora kubabarira. Ese turi kujyana abantu bari gusakuza, baravuze ngo hari igihe Imana ishobora kugenza gute? Kubabarira. Mais les âmes elles sont grande blessure. Ariko nubwo yababarira, muri abo yababariye hariho bamwe barahuye n'ibikomere bikomeye cyane. Hari ab'Imana yagenza gute? Yababarira. Uri gusoma igitabo cyitwa Parabole, uvuga ngo imigani ya Kristo kuri page ya 42. Muri abo yababarira, hari umwe yababarira yarakitse n'akaguru. Hari umwe yababarira yarakitse ubwenge bwaravuyeho mu girwara rw'ire cyangwa itabi, inzoga n'ibindi. Ariko Imana ikagenza gute? Ariko hari igikomere gikomeye cyane, biterwa n'igikomere, hari igikira n'ikitagenza gute. Ngo hari igihe Imana yakuba ariko bamwe muri bo barahuye n'igikomere cyane. Ils seront toutes les revies en danger de retomber. Nubwo baba bariwe gusa kubera ikintu gikomeye cyane, bazahorana amahirwe menshi yo guhora bagwa gusa no kuguhaza. Turubwiki akagingo tugeze no ngo kwihananira ingaruka harimo bamwe Imana yababarira, ariko nubwo yababariye bikaba byararangiye bitewe n'igikomere
bahuye nacyo ngo bagahorana amahirwe yo guhora baguko bwije n'ubwo bwije yepfo baravuze ngo les facultés de discernement dont la sensibilité aura dû être développée pour qu'il puisse distinguer entre le bien et le mal a été une grande partie détruite. Baravuze ngo ubushobozi bwabo Imana yabahaye bushobora gutandukanya icyiza n'ikibi mu by'ukuri bwamaze gusenyuka mu buryo bukomeye cyane. Ubushobozi Imana yabahaye bwo gutandukanya icyiza n'ikibi bwamaze gusenyuka mu buryo bwije buteye. Ils ont la courage du Saint-Esprit cyane nk'aba bantu bakunda kuba abanyantege nke mu kumva umwuka biravugana n'imitima yabo, n'abantu baba baswa mu bishobora imitego ya Satani. Trop souvent kenshi cyane à l'heure de danger ils succombent à la tentation. Iyo bageze mu gihe cy'ibigeragezo ni ngombwa ko bagwa muri ibyo bigeragezo n'ibishuko s'éloigne de Dieu bagahita bahunga Imana. Rero bise terminé par une échec aux conséquences éternelles. Imibereho yabo ikarangizwa gutsindwa n'ingaruka zitugora cyane. Imibereho yabo igasoreza mu gutsindwa n'ingaruka ziteka ryose sore ziteka ryose. Akagingo twari turiho tushorejeho navuga ngo kwihanganira ingaruka z'iki mu gutsindishijwe no kwizera. Abana b'Imana bagomba kumenya ngo ibyo banyuzemo hari ubwo Imana yababarira ariko ingaruka zikazagiza n'iteka ryose. Kuko Dawidi aravuze ngo mumureke anyitukire n'icyo wagenze gukora. Rero mu gutsindishijwe no kwizera ntabwo bishyira ku bandi, uravuga ngo Mana ibyo nanyuzemo kumbe n'ingaruka zo kubyihangana, imbaraga zo kubyihangana. Ako dushorejeho rero ni kuko watsindishirizwa mwera, uko watsindishijwe agenza gukora. Rero ijambo ry'Imana ritubwira ngo ni ukuri tugomba kwiga ikigihe cyo gutsindishirizwa. Noneho reka dusome mu gitabo cya Yohana 17 umurongo wa 3, ngaho turasoma twihuta. Haravuze ngo 17 umurongo wa 13 mwumva ko watsindishirijwe amera. Haravuze ngo umurongo wa 3 haravuze ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri wenyine bakamenya n'uwo watumye ari Yesu Kristo. Uwatsindishirijwe amenya ko ubugingo bwe bubitse mu Mana, bubitswe mu Mwana w'Imana, kandi kumwizera ko umuntu azahabwa ubugingo bwinshi bw'Imana. Uko watsindishijwe amera arabaza ati muraza muri Zekariya muzasanga uwatsindishirijwe 3 umurongo wa 4 n'uwa 5 muri Zekariya. Hari ikindi bamuvuze y'umuntu yamaze gutsindishirizwa. Noneho dusoreze no muri Yohana maze dusoze. Rero baravuze muri Zekariya uhageze hasoma 3 umurongo wa 4 n'uwa 5 haranditse ngo wasome cyane hagaze ngaho 3 umurongo wa 4 n'uwa 5 ni usoma Zekariya. Haranditse ngo marayika abwira abari bari muri imbere ati ni mu mwambure iyo myenda y'imizinga, maze abwira Yosuwa ati ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Akoze cyane. Ubwo abamaze gutsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana baba bameze nka Yesuwa, akavuga ati marayika nubwo nacumuye, nubwo nagiye kure y'Imana, ariko ngasaba imbabazi, Yesu afite umwambaro wo kuza kuntwikira agatwikira ibyaha byanjye, ngatsindishizwa n'umuntu ubogenza gute kwisi. Noneho dusoreza hano muri Yohana baravuzeho umurongo wa iki cyambere muri Yohana ku murongo waho wa 12 naha dushoreje turi isomo rya nyuma. Baravuze aya magambo akomeye cyane, baravuze ngo icyakora abamwizeye bose bakizera, icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ngaha uwatsindishirizwa amera, uwamwemeye akamwizera, nta kindi Imana ikimukorera mu bushobozi bwo kuba abana b'Imana. Mu by'ukuri nubwo Satani yaza, ariko umuntu yaramaze kumenya Imana aratsindishirizwa. Hepfo baravuze ngo ubwo abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umubiri cyangwa ubushake bw'umugore cyangwa ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Iyo tugeze aha ngaha ya kamere twavugaga, ya maraso twavugaga, ka karere twakomotsemo, aho twize, aho dukomoka n'ahandi, ngo biraza kuko twamaze kwizera Imana, ngo ntabwo tuba tugupima tungiri, ahubwo abamwemeye bakamwizera yabahaye ubushobozi bwo kubana b'Imana. Mureke Imana y'amahoro rero ngo ngwiki icyigisho gikeneye kubana b'Imana ngo bazabone ubugingo buhoraho. Bakeneye kumenya ukuntu batsindishirizwa, icyo ni icya mbere. Icya kabiri bakeneye kumenya kwizera ni iki. Icya gatatu bakeneye kwihana ibyaha, umuntu akamenya ngo byanga byakunda ibyo nakora byose ntiyanye ibyaha. Kumva ijambo rikubwira ngo uwica ibicumuro bye ntazavuga neza, ariko ibyatura kabiri kazagenza gute. Umuntu yajya kwihana akabanza yababazwa n'ibyaha, yamara kubazwa nabyo akabyatura, hari akagingo nasimbutse ko akanahinduka, kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo habayo kwihana habaho no kwenza gute no guhinduka. Umuntu yamara guhinduka ngo bakavuga ngo uriya ni Patrick wenda wahindutse, uriya ni Enoki wahindutse, ngo bitewe n'imico yari asanzwe afite bakavuga ngo burya yabaye umwana w'iki
kandi bavuze ngo nanone no kugarura ibyo twibye, ikindi ni ukwihanganira imbabazi z'ibyaha. Nanone tubonye kuba atsindishijwe mu by'ukuri, aravuga ngo nka Pawulo avuga ngo nako mu gitabo niba ari cya Yeremiya bavuze ngo umukiranutsi wanjye naho yabo ntabwo azageza. Iyo umuntu w'Imana yatsindishijwe aravuga ngo nubwo nahura n'ibibazo, nubwo nahura n'intambara, nubwo nahura n'ibikomeye, ntabwo Imana izageza izajya. Mureke Imana y'amahoro idufashe natwe kugira ngo mu by'ukuri ibyo kongera kugora kugira ngo tugire kwizera gufite ibyiringiro, tuvuge ngo ubw'Imana yashoboye iby'abandi n'ibyacu bizagenda gutyo. Ubuti kamere ya Petero witwaga mwene vuba, washaka guca abantu amatwi n'ibindi, ubwo yahindutse nanjye kamere yanjye yahindutse. Mureke Imana y'amahoro idufashe yo kwihanganira ibyo twagiye tunyuramo. Gusa ikindi nasomye mu gitabo cyitwa Inteko zihagaze neza umuzingo wa mbere, baravuze ngo abazagira kwizera nyakuri, abazagira ngo Yesu azajya abafasha ngo abihanganishe, abakomeze muri izo ngaruka batewe n'ibyaha. Seze byiza abafashe, abakomeze, abihanganishe ngo barwanye amaherezo bazagenza batewe, bazanishe. Imana twese dushoboze kandi duhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Mwese abagize amahirwe yo gukurikirana ibyigisho byacu, tubifurije imigisha iva ku Mana kugira ngo ikomeze ibane namwe. Turabasaba gukanda ahanditse subscribe mu ibara ritukura kugira ngo ibyigisho byacu bizahite bibagezwaho. Nanone tukaba tubasaba kubisangiza abandi, ndetse mukaba mushobora kutugezaho igitekerezo, ikibazo, inyunganizi kuri nimero mubona muri ekara cyangwa muri screen zanyu, cyangwa se mutwandikira ahanditse comment aha hasi. Imana ikomeze ibane namwe, kandi imigisha y'Imana ndetse n'umwuka wera w'Imana akomeze yiganze mu mitima yanyu.